Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo Inkingi basuhuje turi kuwa gatatu ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa karindwi mu 2021. Ngarutse rero kuri uyu munsi kuri cya kiganiro njya mbanyuramo muri make ibitabo nasomye. Uyu munsi ndabasomera igitabo cy'umugabo witwa Roger Bobo rero yanditse igitabo cyitwa Le Patron de Dallaire Parle, hanyuma agashyiraho indi ivuga ngo Révélation sur les dérives d'un général de l'ONU au Rwanda. Icyo gitabo ni iki ngiki. Umuntu abishyize mu kinyarwanda no kuvuga ngo umuntu wategekaga Dallaire agiye kugira icyo avuga, hanyuma akavuga ati ndagira ngo mpishure ku bintu bimwe by'amakosa uriya mu generali Dallaire yakoze mu Rwanda. Iki gitabo rero acyandika asa naho nyine yashakaga kuvuga nawe ukuri kwe, kubera ko general Dallaire yari amaze kwandika igitabo. Iki gitabo mbabwiye ko cyanditswe mu 2005. yashakaga kubeshyuza ibyo general Dallaire yanditse. General Dallaire yanditse nawe igitabo cy'umutumba, aho yacyanditse mu 2004. Ni igitabo cyitwa iki ngiki. Igitabo cya general Dallaire murabona ko avuga ngo Je serai la main du diable. Iki gitabo cya Dallaire rero yagitangajwe mu 2004, noneho mu 2005 uyu nawe atangaza ikindi. Mbese urumva ko barimo basa n'abapingana. Ndagira ngo tubirebe neza impamvu ibyo bintu bihari n'impamvu byaje. Kugira ngo tubyumve neza ndagira ngo mwumve Dallaire niwe wabanje muri kariya gace ko mu biyaga bigari. Dallaire rero ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu 1993, amasezerano ya Arusha icyo gihe arimo muziko. Burya amasezerano ya Arusha yatangiye ku itariki ya 8 y'ukwezi, yatangiye mu kwezi kwa 8 1992, hanyuma bayasinya mu kwezi kwa 8 muri 1993. Ubwo rero Dallaire u Rwanda rwakomeje kuvuga ruti ariko abantu badutera abava Bugande, Loni yagombye kubyitaho ikareba ibyo bintu uko bimeze. Icyo gihe rero niho muri Loni batoye icyemezo cyo kuvuga batari ko niba koko abo bantu batera u Rwanda bava Bugande, reka dushyireho ingabo za Loni zijya kureba ibyo bintu u Rwanda ruvuga niba ari byo. Icyo gihe rero niho mu kwezi kwa gatandatu 1993 bashyizeho umutwe witwa MONUSCO, Mission des Nations Unies sur la frontière Rwanda-Uganda. Ni ukuvuga ingabo za Loni ziri ku mupaka w'u Rwanda n'Ubuganda. Iyo MONUSCO bayiha Dallaire rero. Dallaire aje icyo gihe yaje yishimye cyane, kuko muri iki gitabo cye nyine naberetse iyo bivuga ukuntu bamuhaye iyo mission. Yaravuze ati, yari umusirikare nyine mu ngabo za Canada, aravuga ati patron wanjye yarampamagaye, umuntu wategekaga mu ngabo, arambwira ngo ugiye kujya muri Afurika, dushaka kohereza muri Afurika, ati dushaka kohereza mu Rwanda. Icyo gihe aravuga ati u Rwanda harya ni he? Ati ni muri Afurika. Nta nubwo yari azi ko u Rwanda ari igihugu cyo muri Afurika. Nibwo rero ngo yatangiye gushakisha, aravuga ati mama, u Rwanda ni iki? U Rwanda rurahagana he? Ariko ngo akibuka ko impamvu ngo zatumaga yishima ashaka kuza muri Afurika nuko ngo yajyaga asoma ibitabo by'abapadiri ba kera babaga baraje muri bihugu bya Afurika. Asoma ukuntu habaye inyamaswa, ukuntu habaye imisozi, noneho ngo akavuga ati nanjye noneho ngiye kwirebera. Niyo kintu cyane mbere cyari kimushimishije, mbese nk'umuntu wa mukerarugendo uje kureba uko ibintu bimeze. Ntabwo rero byatinze Dallaire ayobora ziriya ngabo zaje kuri ya mupaka. Izo ngabo rero zifata icyicaro i Kabare. Zimaze kwifata icyicaro i Kabare, ariko Dallaire nk'uko turi bubone yaraje rwose abamahwi na FPR. Ahubwo bimwe bavugaga byo kuvuga ko batera u Rwanda banyujije intwaro ku mipaka, ahubwo abaha icyuho si ukuzohereza, ahubwo bazohereza rwose nk'aho umupaka ari uwabo. Ubwo rero iki gitabo cya Dallaire cyitwa Je serai la main du diable, nababwiye ko yacyanditse mu 2004. Cyari cyasohotse mu Cyongereza mbere, nyine cyitwaga Shake Hand with the Devil, nyine mu Gifaransa n'ibirango si nko kuvuga ati mbese naramukanije na shitani, nafashe ikiganza cya shitani. Icyo gihe ngo yavugaga intera hamwe yahuye na zakazi ramutse sinzi igihe bavuganaga ageze mu Rwanda. Dallaire rero ntabwo ari aho ngaho i Bugande. Iyo mvuga nti ntabwo
yakoze akazi ke nk'uko bigomba. Hari umuntu wari ushinzwe renseignement witwaga Ashura yaravuze ati Dallaire rwose yaraje abagana ko FPR ayicyuho ikajya yambutsa intwaro rwose, ahubwo nabo ngo akabigiramo uruhare. Ibyo rero ni ibintu by'agahomamunwa. Hanyuma muri iki gitabo cye ikindi cy'agahomamunwa ni uko Dallaire arivugira muri icyo gitabo nyine muri icyo cy'icyongereza, kuko iki cy'igifaransa yari yarabikuyemo. Mu cy'icyongereza ku ipaje y'121 aravuga ati Kagame rwose yari umuntu mwiza, ati ku buryo najyaga muha n'amakuru ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda. Yabigenzaga ati muzi ko minuwari nyine iki ubwo natsimbutse nuko bageze aho bashyiraho minuwari rero yageze ahiza mu Rwanda mu kwezi kwa 10, itariki 5 z'ukwezi kwa 10 niho Loni yatoye minuwari. Ni ukuvuga ko amasezerano amaze kuyasinya mu kwezi kwa 8 Loni yageze aho iravuga iti noneho tugiye gushyira amasezerano mu bikorwa, reka dushyiraho ingabo zo kugenda zifashe abanyarwanda gushyira amasezerano mu bikorwa. Nuko rero noneho bashinze minuwari mission des Nations Unies au Rwanda. Dallaire rero yavuye Kabare n'ingabo ze baraza bakambika i Kigali, bamwereza n'izindi ngabo 2500 no ku mupaka basigazaho nkeya. Dallaire rero nuko yatangiye kuza mu Rwanda avuye i Kabare hagera mu kwezi kwa 1993. Ibyo rero nashaka kubabwira nuko tumaze kubona ko akiri ku mupaka nyine abakoranaga nawe bose bavuga ko yohereje ingabo mu Rwanda, nako yakingiye FPR kiba bigakomeza koreza ingabo mu Rwanda, ndetse n'amasasu n'ibisasu byo gutera u Rwanda abakingiye ikibabo. Ibyo rero nyine nababwiye ko yabishyize mu gitabo cyitwa Shake Hand with the Devil. Ni ukuvuga nyine avuga ati nahoberanye nahaye ikiganza abantu bameze nka shitani. Mu gitabo rero cye ku ipaji ya 21 niho havuga ati Kagame rwose najyaga muha amakuru nkamunekera, ati nanyuraga aho ingabo z'u Rwanda ziri, kuko urumva ingabo za minuwari zashoboraga gutembera mu Rwanda hose zikareba rero ibirindiro by'ingabo z'u Rwanda za kera aho byari biri. Noneho ngo Dallaire akajya kubwira Kagame rero amaze kumenya aho bari akabamishaho amabombe. Nuko ibintu byagendaga, ntimugire ngo ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe zazize ibintu byinshi cyane. Ibyo kandi byo kuvuga ko Dallaire yarashyigikiye inkotanyi, ngira ngo nigeze kubabwira uriya munyamakuru witwa Nshimiyimana Venuste ubu ngubu ukorera ijwi ry'Amerika, yigeze no kuba umunyamakuru muri minuwari. Nawe afite igitabo yanditse muri 1995 cyitwa Prélude du Génocide rwandais, nko kuvuga ati ibibanziriza jenoside yabaye mu Rwanda. Nawe rwose ku ipaje 67 aravuga ati Dallaire hari igihe bari bamumereye nabi bagiye kumuhindura ngo ave mu Rwanda bamusimbure. Ati nuko Dallaire ku ibaruwa yaragiye koreza muri Loni aravuga ngo abantu umuntu uzasimbura wese ngo nzamubwira rwose ngo azayikire FPR, ngo kubera ko FPR n'abana beza, ngo bari abazirangabo za Habyarimana bitiza Habyarimana, ngo ni babi cyane, ngo azabwira ko nuzamusimbura agomba kuzashyigikira inkotanyi. Mu gitabo cy'uyu mugabo witwa Robin Philippot, iki gitabo cye cyitwa Rwanda crime mensonge et étouffement de la vérité. Ni nko kuvuga ati Rwanda ibintu bikorwa by'ubugome, kubeshya no gushaka kuzinzikiranya ukuri. Uyu mugabo rero mu gitabo cye aravuga ati rwose ndahamya ko, cyanditswe mu 2007, aravuga ati ndahamya ko Dallaire mu bintu yari afite inshingano ebyiri. Ati yari afite inshingano ebyiri, ati yari afite inshingano imwe izwi yo kugira ngo abungabunga amahoro, noneho amasezerano yashyira mu bikorwa. Ati ariko yari afite n'indi ya kabiri yo gushyira FPR ku butegetsi. Ati iyo inshingano y'indi ya kabiri rero yari ibanga, ati yari yarahawe n'abanyamerika n'abongereza, abo yita les puissances anglo-saxonnes. Ati nibo bari baramuhaye iyo nshingano gushyira FPR ku butegetsi, akaba rero yari inshingano y'amabanga. Ibyo mbivuze ariko kugira ngo mbese tugere kuri iki gice cya General Dallaire. General Dallaire rero ikindi nababwira nuko icyo gihe General Dallaire ari mu Rwanda, umuntu wari ushinzwe ibintu byerekeranye n'ingabo muri Loni yitwaga General Barrel. General Barrel nawe akaba umunyakanada. Ni ukuvuga ko rero General Dallaire ageze mu Rwanda yavuganaga na General Barrel muri Loni
kubera ko ari warashinzwe ibyo by'ingabo zikorera za Loni zikorera mu mahanga. Ni ukuvuga rero ko icyo gihe sekreteri generale wa ONU witwaga Kofi Annan ntacyo yamenyaga cyinshi, kuko Dallaire we yaratemberaga akabwira amakuru muri Loni akagira ate. Noneho rero urumva Kofi Annan yari uwo muri Ghana, niwe wari sekreteri generale, niwe wari patron nawe, ariko ntakamenye uko ibintu bigenda. Niwe rero wavuganaga cyane n'uyu mugabo witwa Roger Bobo. Ni ukuvuga ko Roger Bobo yavuganaga na Kofi Annan, noneho General Dallaire akavugana n'umukanada mwene wabo General Barre. Mbese ugasanga igihugu cyacu buriya cyabayemo ibintu byinshi cyane, ugasanga harimo ibintu bimeze nko guhimana, bamwe bagakora ibintu abandi batabizi. Nibyo rero ngira ngo uyu mugabo yageze aravuga ati ngiye kuvuga akari murore, ngiye kuvuga akandi ku mutima. Ni ukubera ibyo bintu byose byabayemo, ariko ndagira ngo mbabwire ko muri ibyo ngibyo nanone General Barre yategetse ibyo ngibyo, ariko na Dallaire amaze kuvaho umuzi ko yasimbuwe n'uwitwa General Guy Toussaint. Ni ukuvuga ko n'ubundi bashyizeho umuntu mu general wo muri Canada, barasaze iriya nkambi ya Kibeho mu kwezi kwa kane muri 1995. General Toussaint niwe wari uhari, niwe wategekaga ingabo za Loni zari zihari. Muzi ko hariya i Kibeho hari ingabo zo muri Australia, hakaba n'ingabo zo muri Zambia, ariko General Toussaint niwe wari uzikuri. Ni ukuvuga rero ko uko gushodekana kw'Abakanada kuva kuri Dallaire ukaba kuri Barre muri Loni, ukagera kuri Dallaire mu Rwanda, Dallaire yagenda bagashyiraho Toussaint, ndetse bajya no gushyiraho imanza bakavuga bati nimushyireho uruwiza ruboro nawe mu Canada. Mbese usanga ako kantu kameze nk'agashumi k'Abakanada kari kagenderewe. Iyo tuvuga rero ibintu byabaye mu Rwanda, ndagira ngo ibyo tujye tubyibuka ko habayemo ibyo bintu nabyo bisa n'agasigane, bisa naho abantu babiteguye bagashyiraho ishumi z'abantu bo muri Canada kugira ngo bakomeze bacunge bakore ibyo bashaka. Mbese ya misiyo ya Dallaire twavuze yari afite ibanga yo kugira ngo ashyire FPR ku butegetsi ayisoze. Muri igitabo cya Dallaire ariko avugamo ibintu byinshi. Iyo avuga ko ashyigikiye FPR, hari ahantu nasomye rwose ngo yagiye gusura Kagame ku Murindi, akavuga ati nagezeyo baranyakira biteye ubwoba, ati bansasira amashuka meza, wumvaga humura. Nayewe n'impamvu yagiye kuvuga ibyo bintu by'amashuka. Ariko muri iki gitabo cye wenda nacyo nzabona umwanya, iki gitabo cye nacyo wenda nzabona umwanya wo kukibasomera umunsi umwe cyose, nongere ngisubiremo mbabwire. Ariko kirimo ibintu biteye ubwoba rwose, byerekana nyine mbese ko ibintu byabaye mu Rwanda burya biracyafite amabanga menshi. Niyo mpamvu hari raporo y'Abafaransa yanditse gusohoka, abantu bavuga bati ntabwo yuzuye. Nuko ntabwo ivuga nk'ibyo byose ibintu General Dallaire yanditse, ibyo Abakanada bakoze. Murabona nk'uko bari bafite ariya mashumi akurikiranye, ibyo Abanyamerika bakoze. Ibyo byose nta muntu ujya ubivuga. Niyo mpamvu ibintu byo mu Rwanda igihe izo za archive z'Abanyamerika, z'Abakanada, z'Abongereza zizajya hanze, niho ibintu byo mu Rwanda bizagenda bisobanuka, tukareba icyo u Rwanda rwazize. Kuko rimwe na rimwe hari igihe tubifata ariko ntabwo tuba dufite amakuru yose y'ibyabaye kugira ngo u Rwanda rwujye mu icuraburindi. Reka rero mu magambo make mbabwire iby'uyu mugabo Roger Bobo yanditse. Igitabo cye mbabwiye nyine namanje kubabwira kugira ngo mwumve impamvu yacyanditse. Dallaire rero yandika iki gitabo yibasiye nyine uyu Roger Bobo, aravuga ati ari umusivile atazi uko ibintu bigenda, ngewe nari umusirikare, kandi akibagirwa ko Roger Bobo niwe wari patron, kuko niwe wategekaga, niwe wari secrétaire général wa ONU yari yarohereje ati genda umpagarare mu Rwanda utegeka abasirikare, utegeka abantu bose bari mu Rwanda ba ONU. Ariko Dallaire nyine azayigize kagarara, aravuga ati uzantegeka asubire wehereye. Ni ukuvuga rero ko nabyo tubibone. Dallaire ibintu byose yandikaga abyohereza muri ONU, yabyohereza kuri ya mwene wabo Barre, atabinyujije no kuri Roger Bobo, kandi ari wamutegekaga. Murumva rero ko ibintu byacu byapfiriye ahantu henshi cyane. General Bambe uyu Roger Bobo rero atangira mu gitabo cye ku mapaje ya mbere, aravuga ati pourquoi j'ai décidé de parler. Atangira kubara secrétaire général wa ONU yamwandikiye nyine amushima, amubwira ko yakoze akazi uko bigomba. Hanyuma rero akavuga ati
hashize hafi imyaka 10 numva ibintu abantu bamvugaho biterekeranye, ati ndetse avuga ngo des propos discourtois et malveillants, no kuvuga ibintu bamuvugaho bibi kandi bitari ukuri ndetse bitarimo n'ikinyabupfura. Akavuga ati ibyo bintu byose ndagira ngo abanyarwanda n'abandi batwumva bamenye ukuri, bamenye uko ibintu byagenze, ati niyo mpamvu nemeye kuvuga. Agera kuri Dallaire akavuga ko mu bantu bamusebeje cyane harimo Dallaire, harahavuga ati Dallaire ressemble plutôt à son Roméo qui a passé son temps à chercher Juliette alors qu'il était là pour autre chose, oubliant la mission principale pour laquelle il avait été envoyé au Rwanda par les Nations Unies. J'aurai l'occasion de fournir quelques détails et des précisions dans les pages qui suivent. Aravuga ati Dallaire yageze mu Rwanda, ati amera nka muzi ko Romeo et Juliette ni umukino wanditswe n'umwongereza, ahavuga nyine Romeo yari yaratombe, yari harya bavuga ngo nukugira indege, yakundaga uwo mukobwa witwaga Juliette, mbese nta kintu cyashobora gukorwa Romeo atagiye kureba uwo mukobwa. Aravuga ati na Romeo wacu w'umujenerali yageze mu Rwanda nawe ajya gushaka ba Juliette, no kuvuga ko nawe yaje akajya kureba inkumi ubwo yahuye n'intorekazi nazo ngo ziramuzambya. Ibi rero Dallaire nibyo avuga, akavuga ati bambe Roger Bobo nibyo avuga ati nawe yaje mu Rwanda kugira muri ibyo ngibyo ayibagirwa icyamuzanye, kugira ngo rero bivuge n'ibintu bikomeye cyane. Arongera akavuga ati kandi ikindi Dallaire atagera mu Rwanda yashatse kwigira umutegetsi ngo kugira ngo ategeke ingabo, noneho aba ari we unaba igisonga cya secrétaire général mu Rwanda. Ati ibyo nabyo byakomeje kutugonganisha, ngo il faisait cavalier seul, cherchant à mener une politique personnelle du reste contre-productive et tenter de minimiser, de circuiter l'action du chef de la mission. Aravuga ati Dallaire rero yaraje gira Kagara, ashaka kuba kaganga, ashaka gutegeka ibintu byose, agakora wenyine ntidukorane. Ati akajya akavuga kurusirkwite ni nko kwikinga umuntu ukamuca inyuma ukohereza ibintu atabizi n'ibyo nababwiye. Nibyo rero uyu Roger Bobo avuga ati Dallaire ntabwo yabaye umuntu mwiza, yaraje agashaka gukora politike, agashaka gukora diplomasi. Ati kandi ibyo ngibyo byari mu nshingano zanjye. We yari umusirikari ashinzwe kugira ngo acunge abasirikari bubahirize amahoro. Ati ibi byose ntabwo yari abishinzwe. Ati ariko yaciye inyuma nyine yigira kaganga, aranyobera rwose ku buryo tutashoboye gukora akazi nk'uko byagombaga. Muri igitabo cye rero agenda avuga ko yagihuye n'abantu benshi, yahuye na Perezida Habyarimana, avugana n'abantu muri opposition icyo gihe nyine batavugaga rumwe na Habyarimana. Aravuga ati ma bataille pour sauver la paix, ati nashatse kugira ngo dushyira amahoro mu Rwanda birananirana. Noneho akavuga ati byageze aho biranazamba, intwaro ndetse n'ubugizi bwa nabi biriyongera. Ati tubireba, mbese ibyo byose arabivuga. Ariko iyo ageze kuri General Dallaire niho avuga uko ibintu byari bimeze. Nko ku ipaje ya 93 bimwe nababwiraga, aravuga ati wagira ngo abantu b'Abakanada bagomba kuba bari bafite ikintu bagamije. Aravuga ati voici quelques faits qui m'ont troublé. Un réseau canadien installé au département des opérations de maintien de la paix à New York avait pris l'habitude de fonctionner en dehors des strictes procédures de l'ONU. C'est ainsi que Dallaire recevait des instructions de New York à travers le général canadien Barry et non de Kofi Annan. Il lui adressait des messages officiels sans passer par le représentant spécial, c'est-à-dire par moi. Ces messages étaient ignorés à New York ou renvoyés à Kigali pour recevoir mon appréciation. C'est ainsi que l'affaire Jean-Pierre n'a pas reçu d'écho favorable à New York, faute de visa préalable. Ahangaha rero aravuga ati mu biro bya Loni byari bishinzwe kubungabunga amahoro, nyine bagengaga abasirikare babaga bari hanze. Yavuze ati bari bafite ikintu cyo kugira bakavugana na Dallaire batatunyuzeho, ariko Kofi Annan ntamenye niba Dallaire yohereje amabwiriza, nanjye simenye General Dallaire icyo yamushubije.
ati ibyo ngibyo niko byagenze ku muntu witwa Jean Pierre. Umuntu witwa Jean Pierre muribuka ko bavuze ngo Dallaire ngo yabonye ngo yohereje fax ngo avuga ko umuntu witwa Jean Pierre ngo yamubwiye ko bagiye ngo hari intwaro bahishe cyangwa ngo barimo bashaka kuzagira ngo zizica abatutsi. Ariko uwo Jean Pierre Dallaire yarayanditse iyo fax, uretse ko bari no kubona ko niyo fax ari ikintu bahimbye, ariko babihimbye nyine bakurikije ayo mashumi y'abakanada nyine bari muri Loni nk'uko nabivuze, kuko iyo fax bayishatse mu biro bya Loni hose barayibura. Ariko kubera ko nyine abo bantu bo muri Loni bari kumwe na Dallaire babikubisaho kugira ngo mbese ishyano rigwe bazavuge ko ariko byagenze. Murabona rero ko na ntuzana uyu mugabo Roger Bobo arabivuga, ni ukuvuga rero ko ari ibintu bikomeye cyane. Aravuga ati à Kigali, la Minuar était un véritable camp de militaires canadiens qui venaient utiliser les badges de la Minuar et repartaient chez eux sans avoir à respecter quelques procédures officielles et sans que j'en sois informé. Aravuga ati mu Rwanda i Kigali Minuar yarabaye nk'ikigo cy'abasirikare b'aba Canada, ngo barazaga bakaza bagafata za badge, ibi ngibi bituma abasirikare umuntu mbese uje ahantu kugira ngo bamumenye, bakambara uniforme z'abasirikare ba Loni bo mu Rwanda bagashyiraho n'ibimenyetso byabo. Akavuga ati ntabwo n'abagajije baje gukora, barazaga bakamara iminsi aho ngaho bagakora ibyabo bakongera bakagenda, ati nkabimenya bagiye. Murumva rero ko bimwe tuvuga ko mu Rwanda haje abandi basirikare bandi batari abo Loni yari yaremeye birahari, nibyo uyu mugabo atubwira, avuga ati ibyo byo rwose nabihamya ko abo bantu bazaga ku bwinshi bakongera bagasubirayo kandi bakoresheje ibintu byose bya Minuar kugira ngo nyine hatagira ubakoraho. Avuga n'ibintu byinshi, muzi ko icyo gihe bari mu Rwanda, icyo gihe niho hari za RTLM, niho hari za Radio Muhabura. Aravuga rero aravuga muri iki gitabo cye ati j'ai parlé de la haine et des dérivés de la RTLM, mais en face chez les extrémistes Tutsis il y avait la radio Muhabura du FPR qui ne prêchait pas non plus loin de là la réconciliation nationale. Ces messages de haine faisaient légion et ont été enregistrés par un capitaine du contingent ghanéen. Dans son journal parlé du 7 avril 1994, cette radio des extrémistes Tutsis a trouvé le principal auteur des mots dont souffre le Rwandais depuis toujours. Sur l'interview que lui a accordé le général Kagame à Kibongo, Jacques Roger Bobo, le bouc émissaire idéal, est accusé d'avoir retardé la mise en place des institutions de transition. Il m'accuse même d'être un ami intime de Habyarimana et d'autres méfaits. J'aurais participé à la réunion de formation du gouvernement intérimaire illégal, j'aurais reconnu la CDR. Ahangaha rero aravuga ati aya maradiyo yego RTLM nayo yajyaga isa naho yanyegeza ibintu by'urwango, atariko ntabwo bavuze Radio Muhabura. Radio Muhabura bajya bavuga ngo mu biganiro byayo ngo barabibuze muri Arusha, niko bavuze. Ariko hano Bobo aravuga ko ibiganiro byayo byose byafashwe amajwi n'umukapitene w'umuganeye. Buriya rero birabitse bazaho, niyo mpamvu njye mubwira ko ibintu by'abazungu n'igitangaza. Buriya babiryamyeho bazabisohora igihe bazashakira. Icyo gihe rero aravuga ati Radio Muhabura yaranzambije ikajya ati, ndetse na Kagame icyo gihe ajya kuyivugiraho bavuga ngo ko ndi inshuti ya Habyarimana ndetse ko ari njye washinze CDR. Murumva rero ko ibintu byo kubeshya mu bitangazamakuru ntabwo ari iby'ubu ngubu, babitangiye n'igihe bari bafite Radio Muhabura. Mbibutse ko Radio Muhabura yavugiraga mu Burundi, icyo gihe n'abarundi bari bayikiye, abantu bakomeje kwibaza ngo yabaga hehe, ariko yabaga mu Burundi. Ibyo ngibyo birazwi nabyo. Avuga n'impamvu nk'amasezerano ya Arusha atakunze, rimwe na rimwe hari harimo ibintu nk'aha ngaha. Aravuga ngo bon calculateur, le FPR considérait les postes réservés par l'accord de paix d'Arusha au parti libéral comme étant sa propriété. Il ne fallait pas y toucher sous prétexte de rompre l'équilibre établi à Arusha ou de menacer ses intérêts vitaux. Le FPR entendait toujours négocier en position de force et parlait constamment avec arrogance à la Minuar et aux autres signataires de l'accord considérés comme ses vassaux. Un membre radical du FPR repenti, puis assassiné à Nairobi,
a confié un jour à l'hebdomadaire Jeune Afrique Intelligent que son mouvement avait une culture de bandi. Ibi ni Sendashonga wabivuze ngira ngo nuko atavuze izina rye ariko ibi ni Sendashonga wabivuze ageze n'ibyo yaravuze ati bari abantu bafite ibintu by'ububandi bakuye mu ishyamba n'ubu kandi hari igihe usanga bisa naho bagifite ibisigisigi byabo. Aha ngaha rero aravuga ati mu bintu byatumye amasezerano atajya mu bikorwa nuko abantu ba PL cyane cyane PL iriya yari ishodekeye kuri Ndasingwa basa naho FPR yavuga ati abo badepite batajemo imibare yabo yabipfuye kuko bashaka kuba benshi mu nteko ishinga amategeko kugira ngo bazajye babona uko bahitisha ibintu byabo. Urumva rero ko ibyo nibyo byateje mu bibazo muribuka ko PL yari yacitsemo kabiri, harimo igice kimwe gishyigikiye cyarimo Bantamabyariro, ikindi kirimo Ndasingwa, mbese abahutu n'abatutsi bari bariganyijemo kabiri ku buryo bamwe rero bajya kuri FPR abandi bagashaka kuvuga bati reka tujye mu kindi gice gisa naho cyari kibogamiye kuri Habyarimana. Ibyo rero nabyo byateje ingorane zikomeye cyane. Hanyuma rero agera kuri Dallaire nkavuga ati Dallaire n'était pas neutre. Dallaire ntabwo yari umuntu yari afite aho abogamiye. Aravuga ati Dallaire yari afite aho abogamiye ngo Dallaire n'était pas neutre, il était plutôt de connivence avec le FPR. Voici la clé qui permet de comprendre cette situation. Le dossier de violation des accords d'Arusha par le FPR est vide dans les archives du commandement de la force de la Minuar. Avuga ati Dallaire ntabwo yari umuntu, ati Dallaire yarahengamye ku buryo ati ikintu kibigaragaza nuko abasirikare be babaga bari mu gihugu bajagajaga bareba abantu bose babica abantu abica amahoro. Atari kwirebye muri dosiye usanga mu bubiko bw'inyandiko ibyo FPR ibyo izi ngabo za Loni zagiye zibona byose FPR yagiye ikora amakosa nta na hamwe babigaragaza, bagiye babikuramo bakabinyonga. Anagaruka no kuri icyo gitabo cye nyine nababwiye hano. Roger Bobo arandika ngo à la page 188 de son livre, il ne cache pas son admiration pour les rebelles. Hanyuma akavuga ati reka mvuga ibyo byanditsemo mu gitabo cya Dallaire ngo haranditse ngo pendant quelques instants j'ai envié l'organisation du FPR, l'énergie et la détermination de ces hommes. Hanyuma ngo akongera ati il ajoute sans hésiter, je ne doutais pas un seul instant qu'il gagnerait la guerre. Mu gitabo cye rero hano Roger Bobo aravuga ati Dallaire mu gitabo cye ku ipaji 148 yanditsemo ati ntabwo nigeze rwose ngira amakenga, sinigeze nshidikanya ko FPR ari abantu bafite imbaraga, bafite ubushake. Ati nemeraga rwose ukuntu babaga bari kuri gahunda. Ati ntabwo nigeze na rimwe nshidikanya ko bazatsinda. Aravuga ati Dallaire avait un comportement très étonnant pour un officier de la Minuar. Ni ukuvuga ati Dallaire hari igihe yerekanaga ibintu ugasanga bitajyanye n'inshingano yari afite z'umusirikare waje kubungabunga amahoro wa Loni. Kuko mu gitabo cye n'ubundi ngo arandika ngo une fois sorti de Butare, j'ai arrêté le convoi, j'ai sauté dans le véhicule du FPR dans lequel se trouvait Pasteur Bizimungu et Tito Rutaremara et je me suis mis au volant. Je voulais que tous mes retraits potentiels observant la voiture avec des jumelles puissent me voir en premier. Quelqu'un désira tuer Tito Rutaremara ou Pasteur Bizimungu devrait me tuer d'abord. Ahangaha rero ni igitabo cye cya Dallaire n'ubundi ku ipaje ya 21 niho nibyo ntuzashyiramo uyu Roger Bobo aravuga ati mu gitabo cye yaranditse ngo rimwe bagiye Butare none habona Pasteur Bizimungu na Tito Rutaremara bari mu modoka. Aravuga ati aba bantu bashobora kubarasa. Noneho ngo arabwira ati muvemo bereka ati ngewe ngiye kuri volant ngiye gutwara mwebwe mwicara inyuma. Ati nukuvuga ko abarambona barabona ari ngewe Dallaire nambaye ibintu bya Loni, biratuma rero nta muntu ubakoraho niyo bashatse kunyica bakwica ngewe mbere. Mbese urumva ko asa nusa n'uwari waritangiye FPR uretse kwikingira ikibaho gusa yakuraga n'ibintu bidahubitse bitari mu nshingano ze, kuko urumva ngo uvuga ati ngiye gutwara iriya modoka ya Rutaremara na Bizimungu, urumva nawe bihuriye na misiyo.
wenda yashobora kubaha abasirikare bakamuherekeza ariko kugeza igihe avuga ati nimureke mbatware njyewe urumva ko nyine yari yaragaciye. Hanyuma muri biriya by'uko intwaro zavaga i Bugande nabyo arabivuga. Dallaire aravuga ati ntabwo niriwe mvuga ukuntu Dallaire yakoze ibintu bidahuye n'inshingano yari afite. Ati yerekanaga il indiquait clairement par cet engagement personnel affiché son parti pris pour le FPR. Yerekanaga nyine ko ashyigikiye FPR, akavuga ati ibyo rero byatumaga inshingano bari baraduhaye zitagenda neza. Ati ndetse na Habyarimana akabitubwira ati nkavuga nkaho urukumbigira ati kuko kandi byari byo. Hanyuma akavuga ati yakomeje kukingira ikibaba intwaro zavaga za FPR zavaga mu Bugande ndetse n'ibindi byose by'intwaro boherezaga i Kigali. Akavuga ati ibyo bintu byose Dallaire yari abizi ariko yagiye abikingira ikibaba. Bimwe n'abandi babwiraga nyine ko umukomanda we yigeze kuvuga ko izo ntwaro zazaga ariko Dallaire ntagire icyo abikoraho. Mu gitabo cya Dallaire n'ubundi arandika ngo ni ku ipaje ku rupapuro rwa 164 aravuga ngo Dallaire arandika ngo j'ai reçu un rapport du nouveau commandant du secteur de la Nord, le colonel Azrul Haq, confirmant des envois d'armes et de munitions entre l'armée nationale de résistance d'Ouganda, NRA, et le FPR. Au même moment, l'équipe de renseignement de Claes a envoyé un rapport stipulant que les officiers de l'armée ougandaise avaient tenu des réunions pour supporter l'offensive des FPR qui devait commencer à Byumba ou à Ruhengeri. Claes avait également entendu parler d'un bateau chargé d'armes pour le FPR que les autorités avaient saisi à Goma sur la rive du lac Kivu. Ahangaha rero aravuga ati Dallaire yarabyandikiye ubwe ku gitabo ku rupapuro rwa 164 akavuga ati uriya colonel Azrul Haq niwe wasimbuye Dallaire mu gutegeka ziriya ngabo zari ku mupaka wa Uganda n'u Rwanda MONUSCO. Aravuga ati muri raporo yahaye Dallaire kuko urumva Dallaire niwe wategekaga bose, yaravuze ati ndakumenyesha Dallaire rwose ko hari intwaro nyinshi ubu ngubu zirimo zambuka ziva i Bugande zikajya mu gice cya FPR. Ati ndetse n'abasirikare bo b'ingabo za Uganda bakoze inama bavuga ko bagiye gushyigikira FPR ikagaba igitero mu Rwanda. Ati ndetse n'umusirikare wari ushinzwe bya maneko w'umubirigi witwaga Claes nawe wari muri minuare yavuze ko rwose hari izindi ntwaro bafatiye hariya muri Kivu nazo zishaka kwambuka ngo zize mu Rwanda. Ariko akavuga ati ibyo bintu byose Dallaire arabyandika akabyandika mu 2004 na 2005 kandi byarabaye icyo gihe akabyihorera raporo barazimuhaye ntagire icyo azikoraho. Agira ngo mbereke ifoto y'uyu mugabo bambe Jacques Roger Bobo n'uwo niwe wari uhagarariye Secrétaire Général mu Rwanda. Bimwe nababwiye ko bagezeho bakabaha n'intorekazi. Dallaire muri icyo gitabo cye Roger Bobo aravuga ati je me méfiais de l'or d'autant plus que Dallaire que les bruits et les tracts faisaient état d'une fille rwandaise qui vivait sous son toit. Aravuga ati ari za tracts ari n'andi makuru yose yazaga yavuga ko Dallaire yari afite umukobwa w'umunyarwandakazi babanaga. Noneho akavuga ati namwe murebe mu gitabo cy'ibyanditse kuri page ku rupapuro rwa 243 yaranditse ngo on a également porté à l'intention de Luc Marshall et à la mienne nanjye barambwiye que quelques officiers belges fraternisaient avec des femmes tutsi. Aravuga ati hari harimo abasirikare b'Ababiligi bari bafite abagore b'Abatutsikazi. Akavuga ati la radio RTLM et le journal extrémiste et diffamatoire Kangura avaient eu connaissance de l'histoire. Elle avait exploité à fond. Aravuga ati ari Kangura na RTLM byo barabimenye noneho barayicuranga bayicumurya. Ngo ils avaient accompagné le texte à sa sanction de bande dessinée obscène insinuant que je me conduisais de manière similaire. Ubwo ni Dallaire wivuga nyine. À mon avis, il ne peut
ni ne doit exister de relations sexuelles consensuelles entre des militaires et des femmes du pays pendant une guerre ou dans une zone de conflit. avuga ati ubundi ibi ngibi bavuga ntabwo byemewe ko mu ntambara ugenda ukagirana imibonano mpuzabitsina n'abakobwa bo mu gihugu kirimo intambara uje gutabara cyangwa uje kurwanamo. Ahantu rero hari ahantu nyine nababwiye ahavuga Dallaire ko yari yaragaciye aravuga ati je dois signaler ici que pendant la bataille de Kigali après le 7 avril, la Minuar avait le privilège de faire circuler ses patrouilles dans les parties contrôlées par les phares et dans celles conquises par le FPR. La position des troupes sur le terrain était donc un fait stratégique crucial. À plusieurs reprises, les soldats du FPR ont été surpris dans le bureau du général Dallaire en train de se faire expliquer la carte d'état-major de la Minuar qui indiquait les positions des phares en ville et dans l'arrière-pays. Aravuga ati ku itariki ya karindwi nyine bamaze guhanura indege ya Habyarimana yaravuze ati Minuar yonyine icyo gihe niyo yashobora gutembera ikanyura ahantu hose ingabo zari ziri ari ingabo ziriya nyine zo ku gihe cya Habyarimana ari na FPR mu birindiro byazo. None haravuga ati ngewe niboneye inshuro nyinshi abasirikare ba FPR baje mu biro bya Dallaire arimo abereka ku ikarita aho ibirindiro by'ingabo z'u Rwanda icyo gihe zo kwa Habyarimana z'igihe cya Habyarimana aho zari ziri. Akavuga ati icyo gihe kugira ngo yereke umuntu aho abandi basirikare bari ukamwereka ibirindiro bye atumva ko bari babonye amakuru ateye ubwoba. Nibyo nababwiye tugitangira nyine ko FPR ntabwo ari abana nyine ayo makuru ntabwo yayakinishaga yahitaga ibamisha amasaso. Murumva rero ko ari agahomamunwa. Anavuga ko FPR ziriya ngabo zari muri CND zategekwaga na n'uriya General Kayonga avuga ko zisha abaturage. Aravuga ati izo ngabo ngo zari renforcées par des troupes venues de la zone démilitarisée. Les forces du FPR ont très vite établi l'autorité sur une grande partie de la capitale. Leurs attaques contre les populations civiles sont établies et méritent d'être considérées comme de graves violations du droit international humanitaire. Aravuga ati ingabo zari muri ya zone tampon zone démilitarisée zahise ziza zihura na bariya bari muri CND baragenda batsemba abaturage mu mujyi wa Kigali. Muribuka abantu biciye mbere benshi cyane. Icyo gihe nyine nibyo asubiramo akavuga ati ingabo za FPR zishe abantu benshi cyane. Igitabo cya Roger Bobo ni igitabo n'agatabo gafite amapaje 208 ariko karimo gakubiyemo ibintu byinshi byose ntabwo nabivuze. Ariko icyo mugomba kumenya nuko karavuga amabi General Dallaire yakoze kugira ngo ashyire FPR ku butegetsi. Ni ibintu rero bikomeye cyane mu bantu biga amateka yo mu Rwanda. Ngira ngo abakiri bato bazandika amateka kera bajya bamenya ko ibi bitabo bihari ari iki cya Roger Bobo kiza gisubiza iki cya General Dallaire ndetse n'icyuyu mu Canada witwa Robin Philpott utarigeze uza mu Rwanda icyo gihe ariko wakoze amasesengura kugira ngo yerekane ibyo ONU yakoze mu Rwanda. Ngira ngo tubacire mu mwanya nkuko nabivuze aba ari ukubagira ngo mbashyire ku banoshereho kugira ngo bashaka kuzacukumbura bazacukumbura. Ngaho rero mwirirwe murakoze. Mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.